Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Modern Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amaribaya, modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kura subscribe, kura na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Modern Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muziki ufite ndabateguriye.
kugira ngo ukomeze rero video naguteguriye modere ziracyaza imwe ku yindi kandi video ni buri munsi uyu munsi zamba video nkubwira ati kora like ni muri video wayishimiye karobotora kwa subscribe wayikora nkubwira kandi ngo byose turabyikoresha.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV nkubwira ati byiza biracyaza na ejo umutsinde modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige ibintu bitandukanye Tuguhaye ikaze kuri Reverse Modern Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amaribaya modeli zose kandi zigezweho si byo gusa n'amakasi turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi kindi tunigisha online modeli zose mwambwira ati ngwino hano kuri Reverse Modern Rwanda TV ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane